yatanze bigaragaza ko no mu mwuka natwe tuba dukeneye kumenya ibihe turimo kugira ngo tube ab'umumaro muri ibyo bihe. Mu magambo make nicyo nagusubiza. None ukaba wibaza ko iyo bigiye kuba nkuko nyine turi muri iyi minsi nyine avuga ati turasinziriye kuko nibyo ndabibona vraiment like kandi gusinzira nuko na Bibiliya bivuga ko mu minsi ya nyuma muri Timothy there will be apostasy. L'apostasy nukuva mu byizerwa. Ego. Mu minsi ya nyuma ngo benshi bazava mu byizerwa. Hari no sema kuva mu byizerwa ama apostasy kuyemo usi n'ubukonje. Ubukonje gusinzira, kubura passion, kudashaka Imana, umuntu nyine akahugira mu bintu byo mwisi, no kugasanga nyine nicyo kigomba kubanziriza mbere yuko Kristo cyangwa même l'antichrist. Now ikindi wenda kiri important numva twaganira surtout ibyo tuza kuganiraho no munsi, hari byinshi numva twazivuganaho gusa ntabwo byose twabivuga ngo tubirangize. Ni marque de la bête cyangwa ikimenyetso kinyamaswa 666 kandi ni ikintu twakuze twumva, si ikintu navuga ngo ni ikintu kitugwiririye, ariko iyo urebye aho tugeze n'abatazi Imana bari kubona yuko something is going on, bavuga ati hari ikintu kigiye kuba, hari ikintu kiri kuba, ukabona ko harimo icyo kintu cy'ububyutse cyo gushaka kumenya Imana no kumenya what is going on, and at the same time ukabona ko uwo mubare wa 666 ari umubare uri muri Bible. Imana yavuze ko bizaba, sibyo ko bizaba cyangwa ko bizideclare. Nene ukabona ni ibintu biri kuba, c'est-à-dire les vaccins, hari abantu benshi bari kubivuga. Est-ce que iyi ngi ni marque ya 666? Est-ce que ibi ngibi ni, est-ce que c'est vraiment la marque de 666 ku buryo ari twebwe abakristo twagakwiriye paying attention cyangwa gusubira gati inyuma, you know? Biravugwa. Est-ce que ni conspiracy theory? You know, what do you think? Okay, ni ikibazo kinini cyagutse. Sinibwira ko iki kiganiro cyacu wenda kiza gutanga ibisubizo bitomoye, ariko nkuko wanabivuze n'ubushize, ndibwira ko iki kiganiro it's a kind of a continuation y'ubutumwa wasangije dimanche. Nawe warabivuze yuko ntago mu byukuri you are not gonna answer some questions actually by listening to you, or even actually by listening to this. Umuntu arayibaza ibibazo byinshi. That's right. Yeah. Hari ibintu uri mubaza icyo kibazo mise ntekereza, reka mise nibuka ibyanditswe nka bibiri. Icyanditswe cya mbere kiratubwira ngo dukunde Imana n'umutima wacu n'ubwenge n'umubiri byose. So love God with your mind, your spirit, your body, your strength and everything. Ikibazo rero kijya kibaho nuko tujya dukunda Imana cyane wenda mu mutima, ariko mu bwenge ugasanga wenda harimo akagapu kuntu. Kandi Imana yaduhaye ubwenge kugira ngo tubukoreshe. So icyo ni icyambere. Hahita nkicomekana n'ikindi cyanditswe Yesu Kristo yabwiye intumwa ze cyangwa se abamwumvaga icyo gihe, arababwira ngo musenge kandi mube maso, veillez et priez, cyangwa se pray and watch, cyangwa se watch and pray. So ugasanga rero abakristo benshi they spend a lot of time praying, but when it comes to watching ugasanga harimo ikibazo. So ibyo byose rero biramfasha gusubiza ikibazo cyawe. Ntago mfite ibisubizo like ngo ibi ngibi bimeze gutya na gutya na gutya, ariko ni ibibazo tuza kugenda twibaza kugira ngo tugire ibyo twibaza. Turabihera wenda ku by'abantu bagiye bavuga cyangwa se what to read in the news,
murabizi ko turi mu bihe bidasanzwe bya covid aho ibihugu byose mu by'ukuri bihagaze guhera mu kwezi kwa kabiri kwa gatatu. Bon njyewe wenda reka nivuge wigeze no kubivuga ngo nkunda gukora ubushakashatsi no kugira gute. ni impano Imana yampaye mu by'ukuri. Hari ukuntu kandi ntabwo bingora pe, ntabwo ngenda ngo mara ngo ndari ijoro oya. Hari ukuntu ufasha gufata iminota 5 iminota 10 I read through the news, ariko hari ikintu cya intuition Imana yampaye ku buryo I can read through things, bimwe nkabiconnectinga n'ibindi, cyangwa se I read one thing and I understand twice, cyangwa umuntu akavuga ikintu I hear twice, cyangwa se kikabikwa ahantu quelque part mu mutwe wanjye, then another time nkazagihuza n'ikindi nkabona man izuko ibi bintu bikaze. So ni wenda reka tuvuge kuri ibi bihe turi mu bihe bya covid, sibyo? Ekonomi buzarahagaze, abantu ntago bajya ku kazi, wenda nko muri ibihugu tuba turimo, mbese ukabona ko ubuzima bufite ukuntu buhungabanya ukuntu. Impamvu ni ukubera ko bari kuvuga ko ni ikibazo cya covid gihari. Covid mbese ibintu byose covid yabaye covid. Nukuri covid yabaye covid. Ngewe ejo bundi twarimo tuganira none ngira amatsiko njya kuri internet. Nshaka taux de mortalité ya covid nsanga ni 2.3 2.5% cyangwa 2.3%. Bivuze ngo ku bantu 100 barwara hafi ya bose barakira uretse abantu 2 nibo baza gupfa. None ukibaza kubera iki tugomba gufunga isi yose ubuzima bugahagarara ngo just kubera. Ugasanga hari izindi ndwara, hari kanseri taux de mortalité yayo ni 70%. Abantu muvanga abantu 100 barwaye 70 bagomba gupfa. Ugasanga to kandi n'ibindi bintu byinshi umuntu agenda abona ukibaza what is it. Icyo ni kimwe. Icya kabiri, ubu ngubu noneho amakuru agezweho nuko hagomba kuza vaccine cyangwa se urukingo, sibyo? Urwo rukingo reka nduvugeho ibintu bibiri. Icya mbere n'urukingo rukoresheje technology bwa mbere igiye gukoreshwa ku bantu, ni technology mu by'ukuri itari isanzwe. Sinzi niba najya muri details zayo. So I think so ubundi ukuntu inkingo mbere zikorwa, bafata virus zitera indwara runaka bashaka gukingira. Iyo virus bakayica intege cyangwa se bakayica, noneho hamwe n'ibindi bintu bavanga bakagutera mu mubiri. Iyo igeze mu mubiri ideclencha réaction immunitaire, cyangwa se umubiri wawe abasirikare b'umubiri bagakanguka, noneho akaba ariko n'umuntu yubaka donc système immunitaire. Ibyo ngibyo niko byari bisanzwe bikorwa. Ubu ngubu rero uru rukingo barimo batera abantu cyangwa se rugiye kuza rukoresha ikintu bita messenger RNA. Ni ibintu wenda sinzi ukuntu nabivuga no mu Kinyarwanda, some of these things probably we're gonna mix languages so that people would understand. So this one is going directly to affect your DNA. Hago ari just akantu bagutera no. Niba rugutera messenger RNA, abantu bashaka gukora ubushakashatsi bashaka kubikora bakabisoma. Nanjye kuvuga ibintu neza ariko reka mbyihorera. So nize biochimie, mfite licence muri biochimie, so ibi bintu ndabyumva, mfite uko mbyumva. So nukuvuga ngo iyo messenger RNA ni akantu gafite instruction cyangwa se gafite instructions cyangwa makuru yo kugenda kakinjira mu mubiri wawe, kagacomekwa kuri DNA kakayibwira ibyo igomba gukora, kuko uko umuntu ateye ibyo umuntu akora, donc ibintu byose bikugenga. Ni kwa kurusha kubyara umwana ukabona umwana murasa ukibaza wow. So ayo makuru yose rero aba ari muri DNA. So rero uru rukingo barimo batera abantu ni urukingo icyambere rukoresheje technology bwa mbere igiye gukoreshwa ku isi. Amakuru kandi mu gihe gitoya. I was going to get to that. So reka mitena na jumping kuri yo point ya kabiri. Nukuvuga ngo inkingo ubundi ukuntu zikorwa bafata igihe cyo kuzitestinga.
hari n'inkingo zimwe zimara n'imyaka 10 n'imyaka 5 mbere y'uko urukingo barutestinga bakarufine tuninga bakarutunganya bakongera bakarutera bagakora clinical essays bakongera gutyo mpaka rubaye tayari then bakabona kurushyira ku isoko sibyo rero ejo bundi mu matora yo muri Amerika nta rukingo rwari ruhari banavuga ko ruzaza nko mu kwa 2 kwa 3 ku mwaka utaha ariko ubu ngubu noneho by'amatora muri Amerika bisa nibirangiye then urukingo rurahara ahubwo dutangire turutera abantu sibyo so rero hari ibintu bibiri there are two things regarding that vaccine either the vaccine is being prematurely given to people or ibyo bwabyo it's wrong cyangwa urwo rukingo rwari rwarakozwe mbere bararukoze nko mu 2010 bararutestinga ya myaka yose twavuze ariko bakabikora in secret then hakaba ibintu bijyanye na covid bikaza donc akaba aribyo bitanga opportunity cyangwa occasion yo kugira ngo no rwa rukingo bateguye bahita bagira gute batangire kurutera abantu so ibyo bintu biri ndi gutekereza byombi it's wrong uri kumva so ukibaza ikindi kintu by the way ubushize muri iyo message on Sunday hari ikintu werekanye kijyanye na patent ni ukuvuga ngo if ndamutse mpimbye ikintu ngomba kugenda nkacyandikisha impamvu ngomba kucyandikisha no kubera iki nuko babyita intellectual property nuvuga ngo ni umutungo w'ubwenge wanjye so kugira ngo hatagira undi muntu ugira gute ubasha gukora nk'ibyo then bikazatera amahane nkakubwira none igihe wagihimbye mbere ibintu nk'ibyo sibyo byansa wenda ko I do some research ariko narabikoze mu minsi ishize iriya coronavirus covid iyi ngiri gutera ibibazo hano yakorewe muri laboratoire barayipatentinga ni laboratoire y'abafaransa iri liye na Institut Pasteur y'i Paris nibo bakoze coronavirus none ukibaza yagiye kugera hanze gute yarabacitse what happened ubwabyo ugemye ugasanga abantu ntabwo bari kubaza ibyo bibazo kugira ngo niba ari byarabacitse cyangwa swat yarabacitse gutyo cyangwa se barayiteye hanze babishaka so donc utwo tubazo rero niko le fait que hariho patent yego nuko it was created by somebody nuko absolutely a été créé umuntu warayikre ntabwo ushobora gufuka ngo ugiye gukora patent yego ataruko donc imodoka telefone ibintu byose dufite biri patented absolutely so aho rero kumbwira ngo ugiye ngo hari patent ngo ntubirebe ngo uteneho konte that should bring us a question impamvu bivuga ni ingi hari umutipe w'inshuti yanjye wanyandikiye ambwa ati kuko nanditse nikinira atika was ejo cyangwa ejo bundi kuri Facebook ndavuga nti I'm asking for a friend niba baduteye vaccin est-ce que tuzakomeza kwambara masque ou pas now I wasn't asking for a friend not just sarcastic but the question is est-ce que tuzongera kwambara a friend of mine nyuma anyandikira en privé mu gikarambwe atariko rero what do you think ndamubwira first of all I knew ko bazakomeza batubwire ngo tuyambare but the question now is do I just believe in whatever bari kumbwira kuko for him yambwira believe them ko they're doing their best to help us just being naive ngo as long as dufite ikibazo they're doing their best they're sweating bari kudufasha bari kugira gute and that raises a question yo kumugena mugeni okay peut-être je peux ne pas te convaincre mais icyo ngiye nifuza nuko ukora ama recherche cyangwa nuko we questioning ikintu cyose kivuye muri media why do you have to do that because utaji questioning first of all tu vas avaler tout ce qui vient kuri nous et the secondly what's wrong with that even the Bible ira do questioning ira tubwira ngo do questioning ibintu byose ukumva no mu ijambo ry'Imana n'igihe Paul yari kwigisha ijambo abisirayeli nako abigishwa bajyaga les chrétiens de Béret kujya ku verifier ibyo yigishe koko niba ari ukuri so
tugomba kuko ariko we can just be et là c'était pas n'importe qui. Et Paul c'était pas n'importe qui. Ah oui, Paul yahagaraga akavuga, it's like God himself speaking to Exactly. people. So you have to know who exactly you're dealing with. Yeah. You que le diable c'est comme un ange Yeah. qui se déguise en ange de lumière. Oui. Il se déguise comme un ange de lumière. Ntabwo biri tubwira ko aza yambaye amahembe acumba umwotsi nka kuriya batwereka muri TV muri cartoon. No, il se déguise en ange de lumière. So ikindi kintu nagufashije kuri cyo, sorry to interrupt, even the Bible is very clear yuko he's the ruler of this world. So uribukana cyajyana atwara Yesu ajya kumugerageza kuri on the mount muri Matthew 4. Yaramubwiye ngo ibi bintu byarampawe byose, so just mfukamira undamye ndabiguha. You understand? Jesus Christ ntabwo yigeze contesting ko bitamuhawe, you know. That's correct. So bivuze rero ko niba iyi si tubamo, so that's, sorry to interrupt you ariko it's a very important point. En fait nicyo kibazo abantu benshi bafite, bibwira ko isi by default ari nziza ariko ko ari abantu bake bayitobera babi. Tu vois? Et puis n'uburyo yaba ari ibintu tubona ku isi, yaba ari les media nkuko babivuze, that's why I was asking you why. Nukubera ko abantu bakeneye gukanguka bakumva ko niba iyi si iyobowe na Satani gutyo, that's I mean it's going to reflect who he is. So rero icyambere wakivuze yuko il se déguise en ange de lumière, he disguises himself as an angel of light, just to show yuko inyuma ibintu ari byiza nta kibazo, ariko deep within there is a catch. Ikindi nifuza ko abantu bamenya, the reason why we gotta discuss this or have this discussion si ugutera abantu ubwoba. Yego. Kuko niba byanditse muri Bibiliya si ukugira ngo Imana iduteze ubwoba. That's true. Kuko rimwe na rimwe ivuze des démons ukavuga the mark of the beast. Twe duturuka muri Afrika rero hari ibintu byo kuraguza na mysticisme yose abantu umuntu ahita yumva kabisa ari film d'horreur kumva ni atari. Usanga abantu bafite ubwoba, question taboo ntuzivuga nunabivuga uri kuri empowering the devil. So you like, oh come on, we gotta talk about this thing. Nutabivuga hari abandi barabibuze kubivuga. C'est comme ça que ça marche. So ntabwo rero umuntu yakwiriye kumva yuko ibintu byo tugiye kubivuga ari uko turi gutera abantu ubwoba, ahubwo no kugira ngo tubakangure bamenye ibyanditswe cyangwa tuba pushing. Kuko njye nifuza no kudatanga an answer, more like question. Correct. Kugira ngo umuntu akore ses propres recherches. Voilà. Kuko en faisant beaucoup de recherches niho utangira kubona des choses qui que tu ne t'y attendais pas, qui cloche. Something is wrong. Something is not adding up. Yes. Something is going on. So that's basically the first thing. Kuko umuntu aravuga ngo bashyizeho media ishyizeho ikintu, oh this is what is up, and then you get kuko byavuzwe na CNN na BBC narrators Fox, or whatever, ugavuga okay, that's it. Yeah, this must be true. That's it. Reka twe gutakaza point wari muravuga icyo bijyanye donc na vaccin. Donc hari ikibazo kiri fundamental dukeneye kwibaza, kandi that's not something a lot of people are asking, sibyo? Kuri post yawe warabajije ngo abantu nibemara kwivaccina cyangwa vaccine imara gutangwa, eske kuzarekera kwambara mask na social distancing bizahagarara cyangwa like bimeze bite, you see? So amarticle rero cyangwa se abantu nyine aba experts icyo barimo bavuga baravuga yuko oya bizakomeza. So ukuntu rero ngiye ndi gusoma isi uyu munsi iri kuyoborwa n'ibintu bibiri. Icya mbere iri kuyoborwa in fear, icya kabiri iri kuyoborwa in frustration. Fear gute? Urebye ibintu bavuga kuri covid, ukareba n'ukuri kukuri kwa vrai ku muntu ushaka mu by'ukuri kureba ukuri. Nejo bundi byarantunguye, hari ahantu twari turi mu Rwanda, hari akapati kari kabaye
abantu baravuga ibi bintu njye nari namaze igihe mbikestiona ntabwo nabijyaga hanze ngo njye kubikestiona ariko ngiye mu mutwe wanjye I'm like something is wrong with this thing sibyo noneho turaganira hagati yacu tuvuga ariko do we guys twese ko twicaye hano twari turi nk'abantu tutetere bagera nko kuri 30 do we know umuntu warwaye covid like uyu muntu yararwaye ajya kwa muganga do you know any person baravuga oya okay wenda ibyo ni ibyahandi ariko even here sibyo so amakuru rero tubona mu binyamakuru agenda adutera ubwoba en fait nicyo ngicyo that's the objective arashaka kudutera ubwoba bayacraftinga bayamakinga bayashyira kuri TV and everywhere the intention kugira ngo badutere ubwoba uti ni gute hari ibintu abantu benshi batazi there is a difference between clinical cases and test results you understand so most of the figures ziba reported it's tests gutestinga bakaza kumwe bakora mu kanwa mu zuru ibyo nabyo it's another topic ariko so the positive test babonye that's one plus abantu baje muri hopitale barwaye reka mvuge kuri icyo kintu cyo kuri hopitale barwaye umuntu wari we wese ugaragaza ibimenyetso byibura bibiri mu bya bimenyetso byose bya covid bahita bamushyira ko ari covid directement reka ngoye nka bibiri umuriro no guhumeka nabi man indwara iyo ariyo yose ushobora kurwara most probably uraza kugira umuriro most probably uraza guhumeka nabi so bivuze rero ngo umuntu wari we wese ufite ibyo bimenyetso bibiri automatically utavuga ko ari covid yaba yagize crise cardiaque yaba yarwaye bronchite yaba yarwaye grippe yaba yarwaye iki direct bahita bamugira covid tu vois so rero nuko ngo ugiye kureba by the way ibi bintu tuba tuvuga ni ibintu it's on the internet nuko nyine nkuko ugeze kuvuga people don't do research ni ibintu biri kuri internet some people have questioned it aba député bamwe aux États-Unis aba professeur aba docteur some people are questioning these things bari kuvuga what's going on guys sibyo nuko ngo zira cases zose uko ziba reported kuriya ushobora gusanga ari nka kimwe cy'icumi aricyo the actual and real cases of covid icyo ni kimwe so ibyo rero ndi kuvuga et puis je vais clarifier quelque chose we're not saying covid is not real oh yeah we're not saying people are not dying for covid no yes people are dying from covid correct and people and kandi covid irahari kandi it's there yego what are you saying is the figures are inflated yego not only yuko ari wo bivuga cyangwa ari uko ari nkuko ubivuga the mayor I believe it was Detroit or mayor cyangwa New York either way yeah no not New York Detroit the mayor probably Detroit avuga ngo there is a big difference between dying from covid and dying with covid okay so nukuvuga ngo anyone who's dying with covid bahita bamushyiramo ko yapfuye na covid which is yapfuye afite covid ariko ntago yishwe na covid tu vois ce que je veux dire yego ako nuance ariko amushyiramo ko the moment wapfuye ufite covid that's it wishwe na covid donc ntago bagira separation correct including n'urya unfortunately wapfuye witwa urya wa mwirabura wapfuye banize George Floyd yego nawe burya ngo yari afite covid so kumva gusa nuko ntuza byasakuje there was no way yo kugira ngo bavuge ngo yishwe na covid ukumva uretse yuko bashatse kubivuga before urabona ko igihe bakoze ntuza forensic ngo barebe why he died yishwe n'iki avuga ko bamunizego ngo ariko ko ngo ari hakubitemo yuko arafite ikibazo cyo guhumeka ngo kubera covid nyuma baza family iraza kubyanga ngo ni ibintu biba fabrice so the problem is hariho abantu bafata no abantu muri ntuza muri izi what is going on the moment ufite iyo ikurimo ugapfa because of any other xy reason that's it you have it voilà noneho hejuru y'ibyo ngibyo ugashyira nabere nari maze kuvuga yuko anyone who presents any two signs bahita bavuga ko automatiquement ari covid yamwishe cyangwa se ko arwaye covid that's right you see so the numbers are not telling the story the real story the truth
okay iyo mibare rero uko igenda izamuka ngo ku munsi habonetse case ngo muri Ontario habonetse case 1000 bingahe New York ngo habonetse case 5000 ngo i Paris habonetse case ibyo bintu byose it's playing on our minds reka nkubwire reka kiraga parenthèse gatoya I'll come back to that hari ikintu bita mind control I can control you mu buryo nka bubiri reka tuvuge ushaka kuzana imbunda nkayigushyira nkakubwira what you have to do okay kimwe nuko nono I may have you do icyo nashaka gukora nagushyizeho imbunda ariko nkabikora nkoresheje ubwoba buriya niba hari sentiment cyangwa feeling sentiment ishobora umuntu cyane ni ikintu bita fear fear kabisa can make you do stuff you know so ibyo reka mbe mbiretse reka ngaruke kubyo navugaga so I was talking about fear now icya kabiri frustration nukuvuga ngo izo precautions za contre covid zashyizweho tugomba kubahiriza tukanategekwa kuzubahiriza zifite kuntu zahinduye ubuzima bwacu mfite abana batoya I have 2 kids of 4 years old ubu ngubu kuva it's been maybe like a month or so bajya ku ishuri or something kuva mu gitondo 2:00 kugera nka 7:00 babambaye mask uri kumva abo bana bahumeka gute ikindi kandi the statistics zitwereka yuko covid itari gufata abana why do you have to impose umwana ngo yambare mask kuva mu gitondo kugera ryari you understand there is that ejo bundi I was going to a shopping mall nibagirwa kwambara mask ari no mumbeho ndagenda I walked then like 20 minutes on that oh man oh sorry then I had to go back kugira ngo nje gushyiraho mask mbone kugaruka you see those things ubu ngubu hari ama service menshi umuntu adashobora kubona cyangwa se ukayabona mu buryo buri slow down ariko mbona ko behind the intention is to frustrate you so wana ntagiye mu tudetail n'ibindi bintu byinshi so mbona ko rero uyu munsi abantu barimo kubayoboza ibyo bikoni bibiri igikoni cya mbere cy'ubwoba n'igikoni cya frustration bigatuma rero deje umuntu yamaje gufatwa n'ubwoba biragoye ko atekereza cyangwa se kwagira ashyira ubwenge kugiye nyine ngo amenye ariko guys what's going on so there is just a small portion of people bashobora kubona ko something is wrong niki yeah and the best way satani intuza yiwe imbaraga ze no gutera abantu ubwoba yeah the big time ikimana ivuga no ntimugire ubwoba yeah so unfortunately nyine usanga ariho aho abantu bagwa abantu bafite ubwoba kandi so kuminimiza indwara cyangwa kuyigira ko it's nothing gusa ahubwo no kubwira abantu uti listen irahari ariko ntiyari kwiriye guhagarika indege it's true yeah ntiyari kwiriye the airports are closed now yes ntiyari kwiriye guhagarika ama businesses yes abantu bari kwiyahura abantu bari gupfa abantu bari depressed are much more cyangwa biri gukozinga more damage yego kandi izo ni damage zizapfa izi zongeye kuba reversed easy niko bimeze ikumva n'ikindi kintu nshaka ko abantu dufungura amaso kuko ibyo turi kuganira ni conversation ariko bituma abantu bathinking twice yego look at of course twatangiye kuri labet twavuze tuka let's follow the lead urebe how the businesses are closing ukumva and ukareba the small businesses are closing the big businesses are booming ukavuga uti what is going on and then ukavuga uti ngo nukubera ngo they have a special way ngo yuko ngo bari classified of course niba bari classified to continue to work they will ariko the fact yuko ufungira umuntu business ngo ntago ari essential kandi birebana ugafunga ugakurekura ibindi mon frère ugafungura ibindi bita ngo marijuana hano yari ifunguye liquor store how can you tell me how you need essential yego ugasakuza ngo yes ngo it's essential ugafunga ama gyms ugafunga nibindi ugafungura ama gyms yego
sport centers correct kandi arizo ziri more essential churches ukavuga ngo let me tell you reka kuri icyo kintu ni it's important yuko tuvuga kuri icyo kintu sibyo ndibwira ko abantu abakurikira babonye for instance nka ziriya protests zo muri Amerika za Black Lives Matters ari ziriya babonye ukuntu batangiye peacefully biza kugerageza baba riots barakora n'amafuti menshi cyane sibyo then ukagereranya na churches urabibona mu by'ukuri ni hehe abantu bakanduriye cyane donc urabona hari nk'ama eglise bafunze baravuga no we are not authorizing you to gather again kubera covid you know ariko ajya kubona ukabona abantu bari mu gihiriri barimo bara protestinga later on bakaririmba bagafatana bakagira gute niki so you see so when you see something like that you ugomba kubona ko something is wrong here uri kumva we go to shopping malls we go to Costco reba ukuntu iba yuzuye impact iri yuzuye sibyo ukabona that's not really much of a problem it's okay ariko ajya kubona ukabona if for instance like you want to do like nuko wenda n'abantu banagabanutse no mu mihanda if you wanted to do like open air crusade or something like that then go you have go that does not follow the rules in za covid you see so mbambane roko something is definitely not right also by the way over muri Africa uburyo ukuntu abasirikare bafata abantu batambaye utumask cyangwa uburyo biri set up mpamvu mvuze Africa aussi nukuntu turi kuvuga kubyerekera ukuntu batera abantu ubwoba n'uburyo nous les Africains babanje kugira ubwoba ukumva kandi nibaza ko bakekaga ko benshi bazakubita kabisa and I want to share that miliyoni enye zapfuye muri Lagos miliyoni 5 Kinshasa mosquitoes ngo tugire ngo kugira gutya ngo ninga mustike si Burundi ngo zijya gutya zigapfa zikikuhasi so ngo nuko tuzapfa araka video na downloadinze ari Melinda Gates yavuze let me play it out so at least people can see it they can understand what's going on let's watch. When I saw what China had to do to isolate such an enormous part of their population, my first thought was Africa. How in the world are they going to deal with this? I've been in townships all over Africa in slums. When we talk about in our country physical distancing and then hand washing, if you live in a slum, you can't physical distance. You have to go out and get your meal. You don't have clean water to wash your hands. And so as soon as I saw that, and we know from the foundation's work how quickly disease spreads, I thought, oh my gosh, we have a crisis on our hands that we aren't even talking about yet in the United States and the rest of the world. That's how much worse it's going to be in the developing world. It's going to be horrible in the developing world. And part of the reason you're seeing the case numbers still don't look very bad is because they don't have access to very many tests. So, look at Ecuador. Look at what's going on in Ecuador. They're putting bodies out on the street. You're going to see that in countries in Africa. Wow. All right. You can see that. Yeah. Ngo tuzapfa nka mosquitoes. Yeah. So thinking yuko biturangiranye nta yindi. But as far as you can tell, I think they were baratunguwe. They weren't expecting this. They thought, I don't know. Maybe not.
Ngewe reka nkwereke. This is a fundamental question. Ni gute ushobora kumbwira yuko the richest man on the planet afashe amafaranga ye yose I think billions of dollars, something maybe 7, sinibuka the exact amount, ayo mafaranga yose akayatanga akajya muri philanthropy. Donc nukuvuga ngo bya bifaranga byose yakore nta nubwo yanarangije college, yavuyemo hakiri kare aragenda atangira batangira I think in a garage or something, bagenda bakura until nyine Microsoft became what it is. Urabibona? For many years he was actually the richest man. In fact, even today he's among the top. Yeah. Ni gute ushobora umuntu okay, hari kugira ngo akore ibyo bintu hari ibintu bibiri. Either yuzuye umwuka wera kabisa, either yuzuye umwuka wera kabisa, ewana nanjye sinzi ko urimo jojo ewana urameneka kabisa, aragira gutyo kameneka, wanaga kuri uva muri douche ewana yuzimije tap ugahanagara nko ku ruhande ugiye nko kwihanagura ukuna amazi abajojo ewana umwuka wera ukaba murimo kuriya to urimo imbere n'inyuma ujojoba kuri. Either it's that or there is a catch somewhere. Yeah. So rero niyo mpamvu hamwe n'ibindi bintu some of it wabivuzeho ubushize ibijyanye na vaccine. For the information of people bazatwumva bakadukurikira, hari inkingo nyinshi zitagikoreshwa mu bihugu biteye imbere ariko zigikoreshwa muri bihugu byacu byo muri Afrika. That is a fact. Ntago ari conspiracy. Like vaccin. Yes, les vaccins zaciwe muri bino bihugu kubera ko wenda procede basanze bakoresha zifitemo ibibazo, maybe zigatera abantu ibibazo niki. So hano barazihagarika muri bino bihugu byo muri West, barazihagarika ariko the third world sinzi even simbizi who labeled them third or first or second whatever. So yeah, ariko izo zikomeza aho ngaho sibyo. Now dutangiye actually turimo turagana noneho kuri cya kibazo cya mbere twahereyeho tugitangira ikiganiro. Donc ibintu by'amavaccin babishyiramo imbaraga, ndavuga nyine the foundation, ibintu nk'ibyo ngibyo. Now when you read the patents, hari ya patent wavuze, hari n'indi patent abantu batazi ariko it's in the public domain. Unfortunately abantu bararangaye ntibajya bita kuri ibi bintu. Patent yitwa sinzi ukuntu nabyita, let me say it then I'll explain. Yitwa luciferase. Narayisomye ngewe nagiye kuri internet ndayisoma. So luciferase ni utuntu bagutera tumeze muri forme y'amazi, bakatugutera mu mubiri noneho ku buryo bashobora kugusoma anywhere, ahantu hari hose baba bari. Nka kuriya unyura nko mu cyuma kikagusaka, waba ufite nk'ibyuma bakabona ko ufite icyuma bakakubwira wenda uhagarare cyangwa iki niki. So nukuvuga ngo ushobora gukora ikintu kimeze nka kuriya noneho ku buryo umuntu ufite luciferase abasha kugaragara. Luciferase? Yes, like Lucifer. Wow. Yego. Ikintu kijyanye when there is ace nibirebire reka neko bijyamo. Anyways, donc nuko nguko bayise. Iyo rero niyo umuntu uyiteye ushaka kumunyuzaho icyuma ukamenya ko ayifite cyangwa se atayifite. Muri kumva. So iyo rero ibi byose ni patents, ibi byose ni ibintu biriho. Muri kumva. So rero going back to na ndimo ndavuga, j'ai du mal à croire que umuntu ashaka gufata amamiliyari y'amafaranga yavunikiye then akayatwara mu ntuza, akayatanga juste ngo muri philanthropy just like that. Ariko wabonye yuko yaradiviatinze ajya hehe mu bintu by'amavaccin. Abijyamo cyane, abishyiramo imbaraga nyinshi. Now iyo rero utsomye izo patents zijyanye swat n'ibintu by'amavaccin cyangwa n'ibintu abantu batera abantu, donc anything you can administer through syringes, through ugashyira mu mubiri w'umuntu, including
iyi vaccine ya covid that we started talking about. Yeah. Ibyo bintu byose rero nibyo bituma nibaza what's really going on. Hari iriya ntuza patent wavugizeho ubushize ku cyumweru, ni patent yasobanuraga produit bashaka gutera umuntu noneho ku buryo iyo produit ibasha ku transmitter, reka wenda nkoresha amagambo abantu bashaka kumva, ikamera nka sim card ku buryo umubiri wawe ubasha gutransmitter des informations on recipients cyangwa se towers cyangwa se whatever they are going to someone can be using to read that is very scary. Yeah, kandi ukibivuga wenda adashaka kwerekana kugira ngo abantu babibone, yego babone ko ntabwo ari iby'umuntu ari kwifabrikira. It's in the public domain, biri kuri internet. Exactly. So people need to kubimenya ko atari ibyo turimo turafabric. They need to understand this thing is real. Yeah. Let me see if I can find it. Aho biri. But meanwhile, mu gihe turi kubishaka, reka nkubaza kandi kabazo ndambishaka. Kuki ukeka yuko abirabura, I'm not sure niba wenda tuyibona kimwe n'abazungu cyangwa izindi communauté, but abirabura, qu'est-ce que tu penses? Tu penses que bari more skeptical, bari kubijudging cyangwa gushyiraho question? What do you think? Byangora kubisustaininga, kubishyigikira yuko wenda abirabura babibona cyane, kuko hari abonzi babikestiona, including nanjye nawe tuba twibaza ariko se ibi bintu uko babona bimeze gute. Ariko hari n'abazungu nzi nabo kamwe bakora n'ama recherche, bamwe bakanatwereka some of this information biba biri muri public domain nyine about these things. Yeah. So nta information mfite zisustaininga cyangwa data za sustaininga ko wenda birabura baba bari more sensitive kuri ibi. Okay, ndabyumva. Dore nayinyibonye information nashakaga. Ahangaha deja bitwereka, wenda ngire na gutya nawe ibone. Reba cryptocurrency. Yep. This should be a wake up call. This should be a wake up call kuri twebwe twayibona. Icyo nshaka ko babona ni the fact yuko bino, first of all, it is uko yitwa. Yego. Sibyo. Twanabisobanura by the way some of these things. Yego. So here we can see vent 060606. Mbere yo kuvuga 060606 ushaka no kujya no kuri patent scope. Yego. It's an international database y'ama patent yose yo kwisi. Correct. International. So ntabwo ari ibintu umuntu yaje ngo afabrike ngo cyangwa dufabrike. No. Ni ibintu turi kubona. Yeah. You know, navuga ngo turi ku experimenting. So we need to see how real this is. Reba the fact yuko yitwa 666. Barimo barashaka kutujijisha bagashyiraho akazero. Ariko zero tuzi uko ivuga ni zero. 06 n'ubundi ni 6. No, zero it's nubusa nyine. No, bakayita ngo cryptocurrency. Cryptocurrency ni iki? Reka mbisobanure. What cryptocurrency is? Ndagerageza kuba brief, ariko biba bikeneye ko ibintu rimwe rimwe tubisobanura kugira ngo abantu babyumve. Systeme y'amafaranga ya kera yabaga ari zahabu zitanga uburemere bw'ifaranga runaka. Nk'urugero, niba idolari ribyibushye cyangwa rifite imbaraga kurusha
ifaranga ry'abafaransa n'urugero muri bya bihe bya kera ni ukuvuga ngo zahabu abanyamerika bafite ibakinga cyangwa ihe imbaraga ni nayo mpamvu babyita reserve. So reserve, that word reserve ni ukuvuga ngo bafite babaga bafite a physical place ahantu runaka bashyira zahabu. Nono uko zahabu ko irunze hari ahantu ubwinshi bwayo akaba ari byo bidetermina uburemere bw'ifaranga ryabo. You understand? Good. Icyo kirumvikanye. Ariko uko isi yagiye itera imbere iyo systeme byagiye bigorana ko ikomeza kubahirizwa. Ni ukuvuga ngo mbere yuko uprinting amafaranga runaka ajya mu isoko wagomba gufata kuri zahabu ukagenda ugabanyaho. Ariko hari crise zagiye zibaho rimwe na rimwe ku buryo zatumye abantu juste donc ibihugu bifata icyemezo cyo guprintinga juste amafaranga kugira ngo batiriwe bajya mu bijya bya zahabu. Epi kindi burya no gukontorora zahabu biragoye urumva ibintu nk'ibyo. Anyways, now icyo ni icyambere mvuze. Icya kabiri noneho murabizi ko hamwe n'iterambere ibintu by'amafaranga y'impapuro birimo kugenda bishira. Barimo mwaranabibonye muri iki gihe cya confinement ndi kukubwira amakuru yo muri Afrika nkuko wabinsabye bankurajaga abantu cyane kwishyura kuri mobile money, kwishyura kuri systeme zidakoresha guhererekanya amafaranga gutya. Kubera iki? Niba mfite covid nkayashyira ku mafaranga nkaguhereza ubwo nyine nawe urahita wandura gutyo. You understand? Ariko nk'ubu ngubu reka wenda mbivuge maze ukwezi ndi muri Canada nta na rimwe nari nabona ifaranga niri na rimwe rya Canada. Ndakubwiza ukuri. Unayinyeretse byasaba kunsobanurira ukambwira uti aya madolari na 50 I've never seen. I may not even see. I'm not even interested. What I'm interested is amafaranga ajya ari kuri konte nkaba afite na carte bancaire nshobora gukoresha to purchase stuff kugura ibintu. Ariko amafaranga physically ntago ndayabona. Nshobora no kutanayabona. No kutazanayabona by the way. Uretse kuyabona kuri internet. Now iyo systeme nayo mu myaka yashize hari ukuntu ibihugu bimwe na bimwe reka nsubire inyuma gato. Hari ibihugu byo muri G8 or 7 bira bihugu bikomeye cyane. Hakaba n'ibindi bihugu byitwa BRICS. Harimo Brazil, Russia, India, na South Africa. Some other country ndayibagiwe. Anyways, so ni bihugu nabyo birimo bishaka kwipakurura ya systeme y'idolari kuko murabizi ko ubu ngubu idolari niryo faranga rya reference ku isi. N'ubu China sees China. China ni nayo ibishyiremo imbaraga cyane. Sibyo? Nejo bundi byari mu makuru yuko China donc ishaka ko isi iva kuri systeme y'amafaranga ifata idolari nka monnaie de référence. None ni irihe faranga rigiye kujyaho cyangwa ryajyaho abantu bose bashobora kugira gute bashobora kwemeranyaho? Kuko urumva niba abashinwa barimo basenya idolari barashaka maybe kuzana yen ifaranga ryabo. Ni nayo ntambara Trump arimo nabo. Kuko Trump ibyo ntago abishaka. Donc yuko baza bakiyimpoza bakagira gute. Alors que reka nkwe nk'urugero hari nk'ibintu abantu batazi. Did you know that China is the biggest debtor or the biggest lender to the US? Nuko byafatakanya ariko we can even look at the figures. Nka 70% by'umwenda wose wa Amerika ufitwe n'abashinwa. Nuko abashinwa bagurije amafaranga ari amafaranga ubutunzi bw'abanyamerika bugera nko kuri 70%. If niba nibuka neza ariko we can fact check nta kibazo. You understand? Ariko that's the point I'm trying to make. So nuko ngo rero at this point hari ikibazo hagati y'abashinwa n'abanyamerika kwemeranya ifaranga tugiye kwemera going forward ni irihe. Uri kumva? Aho rero niho n'umuryango wa cryptocurrency urimo uraza. Uti gute? Nukuvuga ngo amafaranga y'abanyamerika agengwa na central bank cyangwa central reserve. Amafaranga y'abashinwa agengwa na bank centrale y'abanya Chinese. The many West African countries that you know amafaranga y'abagengwa niki? Do you know? Banque centrale française CFA
hari ahantu hose hari ariko amasefa muri kote z'aba francophone voilà so ariko nyine uruvuga ngo rero buri central bank ifite akantu giye yiharira kiki ibintu nk'ibyo ngibyo. Now going forward barashaka gushyiraho ifaranga ridahagaze ku muntu uwo ari we wese. Donc ni systeme y'uburyo bwa technology igiye kuzajyaho aho nshobora kukoherereza amafaranga atanyuze muri bank centrale cyangwa donc wowe nkayaguha niba nkwishyuye ngiye kugura wenda ikintu nkahita nkwishyura njyewe kuri wowe directement kandi ubwo buryo bukaba buri secure. Nk'abantu bajya basoma nk'ibintu bya bitcoins n'izindi zitwa za ethereum n'iki ibyo bintu barabizi sibyo. Now reka mfungura aga parenthèse gatoya. Hari ibintu birimo biravugwa muri iyi minsi abantu bakurikira amakuru barabyumva cyangwa barabizi abandi barasinziriye nyine ntabyo bazi, byitwa the great reset. So the great reset ni ukuvuga ngo ni nko gutangira bushya, ngerageje kubitraduza hano mu kinyarwanda ni ugutangira bushya. ukanda ka telefone yawe yakwamye ugakanda ukayirestartinga. Voilà, that's exactly what it is. Now muri great reset one of the things bigiye kubaho nuko aya mafaranga ukuntu tuyazi bagiye kuyakuraho. Uyu munsi turi ku itariki 9 2020 ntitubivuze twicaye hano, reka muzare mu myaka mike. In fact next year they are likely to start doing it next year. So now going back no kuri cryptocurrency twaze tureba rero nuvuga nono iryo faranga ridashamikiye kuri bank centrale yariyo yose. Iryo faranga nono niryo bashaka gukura muri computer bakarikura kuri telefone bakagira gute bakarikwinjizamo ku buryo nzajya nzawenda nkagira gute ngiye kwishyura nkagira gutya nkabanda kwishyuye cyangwa se ku buryo donc ntago uzaba ukeneye telefone kuko telefone ushaka kuyibagirwa ishobora no gupfa. Carte yawe murabizi cyo tugira ibibazo wa swipinga ntikunde kakanu kapfuye bigasaba ko ibyo bintu byose you see barashaka rero kubikuraho ku buryo nono uburyo bwa technology tugiye gukoresha ari uburyo buzaba buri mu mubiri wawe. Ari nabyo rero bisubiye kuri cya kibazo twahereyeho cy'ikiganiro kiriya vaccin ya covid idafite de virus muri yo ahubwo ifite agaparti ka DNA karimo. Iyo DNA irajya mu mubiri wawe ije kwandikamo iki. Ibyo ntabwo bari kubitubwira. Iyo todo mortalite ya covid iza kuba ari nka 50%, yewe niyo byaba na 30%, then ukabikora gutyo, for me it would make some sense. Ariko nta kuntu ushaka kumbwira ukuntu ujya gutera abantu vaccin ikora kuri DNA ya mortalite ya 2% ngo wartere cyangwa se uhindure DNA zabo ku bintu natwe ubwacu hano tutazi. Ndetse n'aba scientifique n'aba politiciens nabo bwabo bavuga ngo c'est des essais cliniques tugiye gutangira. Ni gute ukora essai clinique uvaccine abantu bose isi yose presque. So for me that's weird. Yeah. So tugarutse kuri byo wavugaga kuri page twarebaga twereka abantu ko this is not a joke, it's a real deal. Reba 2020 060606. So you have a crypto currency ni faranga riri digitale ritari papier. Voilà. Ariko noneho ivuga ngo using body data activity. Niba icomeka mu muntu my body your body. So and something I want people to kuyababone clearly, it is the publication date and who published it. Okay. Ukumva. So umuntu arebye let me make it much more bigger. Urebye date ukumva I think it's the other side. Where is it? Scroll to the... Okay, Turingi. Oh, okay. Look at this data. Ukumva, you know that. Undebere no date. There you go. Look at this publication. Le 26 mars 2020.
ejo bundi corona igiye gutangira yari yatangiye by the ariko way. noneho itarazamuka muri western Okay. yari itangiye kuko hano ndibuka ko bakoze lockdown the 15th of March. So just like So- about a week later bahita bafilinga in patent. nuvuga ko bari bayizi bari banayifite barayikoze Barayikoze, barayitestinze ariko imeze neza bayisohora- façon yo kuyiproteja. exactly Oui. bayisohora hano. Ikindi kintu nshaka ko tubona ni who did it, ninde wabipatterns, and hoping people will see it. Voilà. Microsoft Yeah. technology. Voilà. Who's the Microsoft man? Bill Gates. Voilà. So how are we saying conspiracy theorist Ku bintu biri Ku hano bintu bo biri hano biyandikiye bigaragara. barishyize hano. Voilà. ukambwira ngo ibi ngibi turiko come on, unless you want to stay muri ignorance Yeah. and you don't want to deal with the reality, ariko urebye bino ça démontre ibyo iri gukora. So ndagira ngo Twabihuza n'ibyanditswe byo mu byahishuwe bivuga ngo iki, yuko muri icyo gihe abantu nta muntu uzabasha kugura no gukora any transaction at all adafite iki la marque de la bête. let's read that. Yego. Okay, let's read that. Reka dusome ibyo je pense biri muri le livre de Révélation, le verset Chapter. 13, le verset 13 à 16. Iravuga ngo je vais lire. Okay. The beast forced all the people, small and great, rich and poor, slave and free, to have a mark placed on their right hand or on their foreheads. No one could buy or sell without having this mark. That is the beast's name or the number that stands for the name. Yeah. So We continue, cyangwa? no, I think it's pretty clear. Yego. Usomye batavuga nyine yuko the wisdom here is needed. Bavuga ko who is the number is the number of a man cyangwa the number of the beast. Let me excuse me. Mu gifaransa, elle fait qu'on impose à tous. You understand? Qu'on impose à tous. Itegeka abantu bose. So nibyane nakubwiye rero twigeze kuvugaho, nshobora kuzana imbunda nkayigushyiraho nkagutegeka icyo ugomba gukora. Kimwe nuko nshaka gutera ubwoba nkanagufrustra kugira ngo nubundi ukore, kuko ndamutse urana nko muri bino bihugu haba ibintu bya liberté d'expression. Ngewe I'm so surprised sometimes, njya nibaza ikintu abantu batekereza muri ibi bihe, sibyo? The West tuyizi ko ari the freedom of speech, freedom of expression, freedom of opinion, things like that. Uri kumva? Yeah. Like maybe a few years ago you could say something, if you have a contrary opinion cyangwa se mututemeranya na ukazana ide zawe tuka-arguinga, you understand? Yeah. Ariko there's something we are witnessing muri ibi bihe bishize. In fact, actually starting this year, that's maybe gwera wena cyakora nko muri 2016 igihe Trump yatogwaga nibwo atanye kuza ibintu bya fake news niki tusa. Ariko ni gute ushobora kuvuga ikintu kikaba censored, bakagifunga bakagikuraho? Nibi bintu turi kuvuga ushobora kujya kubona ukabona ejo bundi baraje barabifunze ngo turimo turavuga conspiracy theories, ngo ibintu ngo turimo turavuga ngo ntago ngo araba fact checkers ngo babirebye. YouTube deja amaze kuvuga yuko izagikuraho amavideo ajyanye na Facebook anti-vaxxers. Voilà. Donc anything uvuga kiri anti-vaxxer, Voilà. they's gonna remove it. Why? Why? So ukibaza the question ndi kwibaza. Yeah. Ukibaza gute kuki nta yindi ndwara bigeze basansaringa gutya? Voilà. Please. Voilà.
kuki nta yindi ndwara bashyizemo imbaraga gutya bashyizemo imbaraga kuki nta yindi ndwara baravuga ngo nuvuga kanseri yego you're going to ban you turaguza kugukatinga ntabwo uvuga nuvuga gripe nuvuga sida malaria ebola turagukatinga voilà why this one indwara iri patented indwara ifite taux de mortalité ya 2% indwara you see itataka abana irabataka mais le taux de mortalité c'est 0.0009 yeah it's crazy voilà nibyo nyine umuntu aba akeneye kwibaza you see it's crazy so rero going back kubyo twavugaga rero donc tubonye hano yuko il y a une marque qui va être imposée ku bantu iyo marque ikazashyirwa ku kuboko cyangwa ku gahanga okay urabizi bibiliya hari ukuntu ijya igira un langage imagé rimwe na rimwe iyo utabizi peut-être ushobora kumisinga the point. It's possible yuko maybe the mark is gonna be physically put here like a real mark cyangwa se bahano simbizi uko bazabikora uri kumva ariko deja nk'iriya patent twabonye deja it byerekana tu vois so, ariko ku rundi ruhande gushyira ikimenyetso ku mutwe mbona ko c'est peut-être ikintu kijyanye no kwenterfera n'ubwenge bw'umuntu kuko ubwenge buba mu mutwe icya kabiri no kwenterfera n'amaboko y'umuntu kuko n'akazi kuko akazi niko nyine amaboko urazi imirimo y'amaboko so okay bon aho ntabwo na comment ngo mvuge ngo yes 100% kuko ntabwo nibaza yuko mfite sustainable argument a sustainable argument yes I understand yuko bibiliya surtout mu gitabo cya Revelation kigira ama symbolism menshi haraho ivuga ngo mbona igisimba ngo giturutse ngo gifite amahembe 10 ariko wareba neza ayo mahembe ugasanga Imana imirageranya n'ubwami n'ibihugu so ugasanga rero nabyo ni kuri iyo kote ho I can give 50-50 so seeing the 100% because ntago mfite argument but which is debatable now the question wenda kugira ngo turangize is then se twavuga ko iyi covid ari 666. That's a very good question. It's a very good question. Probably it's the fundamental question of this whole talk. Kubera ko ibi bintu bikorwa mu bwiru nta makuru mu by'ukuri ari open to the public ashobora gutuma umuntu abyemeza ko ari byo mu by'ukuri wenda la facilité yaba kubihakana ko atari byo ariko iyo ugiye ureba nka bino bintu twagiye tuganira zira patents zose twagiye tubona ndetse bona nandi makuru wenda nuko igihe ikiganiro cyaba gitoya tutayajyamo yose ngo tuyarebe biragoye ariko nk'iki kintu nk'urugero kuba lockdown yaratangiye lo 26 bagahita bapatentinga iyi ntuza iriya cryptocurrency thing burya wa mugani nkuko wigeze kubivuga ntago patentinga ikintu kikiri mu ivuka ni ikintu ugomba gukora ukagikora ukagiperfectiona donc wabona ko kimaze gufatika kugira ngo wirinde kwenda nk'abashinwa bakigutanga cyangwa abandi bantu bakigutanga ugahita ugipatentinga ariko kiba gihari gifatika gihari so yaba ari icyo ngicyo yaba ari ibintu by'ama nanotechnology ntago twabonye umwanya ngo tubiganire ariko mu nteruro imwe nanotechnology n'utuntu duto cyane tutabonwa n'ijisho babasha gukora bakaba baduprograma tugakora ibintu bitandukanye ibyo nabyo nk'iriya Lucifer's twigeze kuvuga it's a form of nanotechnology meme nibi ngibi bya ntuza bya cryptocurrency nabyo it's a form of nanotechnology donc n'utuntu duto cyane tutaboneka n'ijisho ariko babasha guprograma tukaba twabasha gukora ibintu bitandukanye rero to answer your question ntanatinze ntajye muri byinshi mu by'ukuri biragoye kuko ayo makuru ntago ari amakuru aba ari muri public domain wenda ngo wenda Bill Gates azatubwira ati yego ati nakoze marque de la bête cyangwa nagize gute oya ariko kubera ko systeme y'isi imusaba gupatentinga certain things niho dushobora kureba wenda
avec l'intuition avec n'amakuru afatika data information umuntu aba afite ukaba wagenda gupisinga things together so mu by'ukuri ntago nabyemeza cyane gusa ibiriho biraba ça m'intrigue beaucoup ça m'inquiète beaucoup ku buryo if it were possible aho kugira ngo umuntu wenda afate iyo vaccin azabiregrete nyuma yarabonye koko ko c'est la marque finalement bimaze kugaragara ko c'est la marque de la bête nuko nyine ubona uburyo nyine ibintu biri gukora c'est difficile kugira ngo umuntu azabashe kuyikwepa ariko if it were possible ngewe I wouldn't advise anyone to take it de toute façon umuntu azi ko ari 666 abizi ntabwo neza ntiwayikora definitely nibaza ko the devil knows yuko abantu kuko irabivuga neza aravuga ko umuntu uzaba wabifashe that's it he's doomed for hell for eternity umuntu uzayifata bibiliya no kwivuga si ijambo ryacu iravuga ngo uwamaze kuwafata icyo kiboro bizaba birangiye azajya mu muriro we n'Imana bizaba birangiranye so nibaza rero ko le diable najya kubikora ntago azaza abwira abantu ngo hey ngo nafunguye shop ngo nafuye shop akahita yita ngo 666 voilà abantu bakajya baza n'amasapin de Noël cyangwa iki ngavuga ati today is the day ushaka kuza kwishyiraho icyo come over I don't think azakora ibyo buryo azabikoresha ni mu buryo bw'ubwenge mu buryo bwo kuyobya when we talk about being deceived ni umuntu wakekaga ikintu akakigeraho nyuma akaza kukibona mu bundi buryo akaza kubeshywa niko nabyita niba nkubwete ngwino nkugurire bombo neno nkaza ngo uraje ariko neno wahagira nkahita ngukacira ukuri wowe wabaye deceived ariko mu buryo gukurura wowe wakuruwe kubera ibyo nakweretse n'ibyo ushaka wowe kubona so nuko rero le diable va le faire je pense pas que le diable azaza avuge ngo ngo 666 ngiyi urayifata cyangwa ntuyifata ari ibintu ukureba no abantu bazashiduka bayifashe kubera ko tout simplement basinziriye batabaye ready batumviye umwuka kuko biravuga ngo kubera ko batumviye umwuka ng'Imana ngo yarabarekeye ngo kumva I don't know the right word ivuga ngo give them a spirit of stupor donc yabahaye umwuka wo kutumva umwuka kubera ko barejectinze Imana n'ibikorwa n'ibitekerezo Imana ibarekera umwuka wo kuyoba donc c'est-à-dire que abantu tout simplement bagahitamo iyo nzira because ntibigeze in the beginning batigeze bagira gute discerninga so people of God ibintu biri seriye tugeze mu gihe cya nyuma navuga ngo ni igihe kitari cyo gukina we know hariho ibihe byo gukina umuntu yaciyemo nibwira ko n'amezi tumaze muri lockdown ubwabyo bishobora byakagombye ku muntu utazubaye umuntu wenda ufite gukanguka muri we deja byakagombye kuba ikimenyetso kimwereka yuko isi it's not gonna be the same again ntabwo izongera kumera kwa kundi so I think hari byinshi umuntu yagakwiye gucoveringa probably witeka tugira next time we can even go deeper than that because hari byinshi nta coverinze tutacoverinze n'ama examples nashaka gutanga but we will definitely tuzabikora tubishyira hamwe twongeye tubicoce yego so unless you want to say any last word before we pray or last word nuko ibimenyetso by'ibihe nkuko iki kiganiro twakise biratwereka yuko turi kuri page ya nyuma of the end of times so nukuvuga ngo nka kuriya Bibiliya imeze mbese mu gitabo cy'Ibyahishuriwe nicyo gitabo cya nyuma
ariko mu gitabo cya nyuma mu mashapitiri inyuma hariya 18 19 inyuma hariya niho hari impapuro za nyuma nyine ziclosinga the history. So franchement nkurikije wenda ukuntu ibimenyetso by'ibihe hari nuko wamugane n'umwanya wanatushiranye na hoze ndebe ibyanditswe byose mu ijambo ry'Imana byerekana ibihe bya nyuma. Nta kintu na kimwe mbona gisigaye, nta kintu na kimwe dusigaje kubona, nta na kimwe kabisa. Wamugane wanasanga n'Imana yashimye ko iki kiganiro tugishyiraho hano and maybe tomorrow we are taken. Sibyo. So nta kintu gisigaye. Ubwoko bw'Imana bukeneye guhaguruka, bukeneye gukanguka, tukava mu gusinzira kabisa tugakanguka. Yesu araza vuba birenze uko twigeze kubyumva, birenze uko twigeze kubitekereza. Kandi wenda kurangizaho ndibaza ko mu buryo bwo gukora ibi bintu byose no kugira ngo Imana ivuge, biravuga ngo Dieu parle tantôt d'une manière tantôt d'une autre. Imana ivuga mu buryo bumwe ikongera ikavuga mu buryo bundi. Gusa l'homme ne prête pas attention uko birivuga. Nkaba nibaza yuko buri mu babyumvishe ntago ari bo bambere babyumvishe, buri barabyumvishe babyumva n'undi. So at the end of the day buri muntu azashiduka wenda yanayifashe, not because atabwiwe, but because tout simplement yabifashe yararejere. Ariko Imana yatumye kumwe ituma ubundi, donc Imana yivuga uburyo bundi. N'uwaciye hano juste pour 2 minutes akabyumva no buryo bwo kumva, ariko ugasanga afashe decision yiwe. Bref, Imana ishimwe. Thank you again. I think Uwiteka abane namwe, Uwiteka bakomeze. Ndibaza ibindi tuzabivugana mu buryo burambuye, twongeye tujye mu ma details. Ushobora kuba ari n'amakuru mashya azaba yabonetse icyo gihe nayo tukadiscuta akadufasha muri iyi reflection. Exactly. Yesu niba atagarutse. Yesu niba true. Thank you. So God bless you man. Twongeye gushima akanya duhaye. Turagushima ko utwufashisha mu byo tuganiriye. Niba kandi hari ibindi ushaka ko tuganira, ukomeze ubidownloading mu mitima yacu ndetse bibere abandi urumuri. We shall have the Holy Spirit and he shall lead us in all truth. Ni kuvuga mu ijambo ryawe. Yes, Lord. None kubw'ibyo ukomeze twereza umwuka wera twigisha, tufungurira amatwi n'amaso mu izina ry'Umwana Yesu Kristo. Amen. Ikindi nshakongeraho mupartage niba rundi zuvuga uti ndashaka kubyumva bino, ndabishyira kuri Facebook no kuri nako YouTube. But mu bipartage kuko nibaza ko muri community yacu bagomba kubyumva kuko biri serious. All right, so God bless you. Thank you. See you.